Zimne mwe twagize amahirwe yo kubona tukabashyingura mwe tutigeze tubona ngo tubashyingure mwe tutazi irengero ryanyu mwe mwese mwazi jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu cyacu mu izina ry'umuryango ibuka turabonamiye twongeye kubonamira kuri inshuro kugira ngo tubasubize agaciro mwambuwe twongeye kubonamira kandi kugira ngo tubabwire ko tubakunda twongeye kubonamira ngo tubabwire ko ababishe bafite gahunda yo gutsemba tutazimye natwe twarokotse kugira ngo tujye tugira umwanya nk'uyu tubibuke turabonamiye ngo tubabwire ko muri twe muri bazima intumwa za rubanda mu nteko ishinga amategeko imitwe yombi umuyobozi w'akarere kacu ka Huye perezida w'umuryango GRG umuyobozi umubyeyi wacu wa Vega ku rwego rw'igihugu bavandimwe ufitanye igihango gikomeye n'abarokotse jenoside muri iki gihugu muhagarariye inzego z'umutekano madamu umuyobozi wa Ibuka ku rwego rw'igihugu wungirije muri aka kanya nimwe mwakabaye kuba mufata uyu mwanya ariko turabashimira n'urundi ruhare rukomeye mwagize wo kudufasha kwibuka imwe mu miryango yanyu abayobozi bandi muri aha mu byiciro bitandukanye mu nzego nkuru z'igihugu cyacu mujyanama mu biro bikuru by'umubyeyi wacu umubyeyi w'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi First Lady abarokotse jenoside babuze ababyeyi ariko nyuma y'urugamba rwo guhagarika jenoside no kubohora abanyarwanda twongeye tugira ababyeyi bavandimwe mwese duhuje icyita rusange mwarokotse mukaba mwaje kwibuka imiryango yazimye ba nyiricyubahiro Musenyeri wayari n'uwa Kiliziya Gatolika abandi banyamadini muri aha bihaye Imana abandi muri aha umuyobozi w'abikorera mu karere kacu ka Huye nagira ngo muri aka kanya mwese mukiri hano n'abagiye kubera ko turimo twibuka byanze bikunze hari aho amarangamutima yacu tujyana nagira ngo mbabwire ngo mukomere kugira ngo tubashe kwibuka mukomere kugira ngo tubashe kwibuka iyi miryango yazimye mukomere kugira ngo tubashe gukomeza abafite intege nkeya kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu cyacu ntabwo ari iby'abamwe n'iby'abanyarwanda twese muri rusange kuko yakozwe n'abanyarwanda ikarokokamo abanyarwanda igahagarikwa n'abanyarwanda ni ibya twese rero iyo ariko bigeze ku mwihariko nk'uyu wo kwibuka imiryango yazimye tubihurizaho tukajya mu ntera imwe intero iterwa na GRG nk'umwe mu miryango ibumbiye mu muryango ibuka tukabashimira ko bagira uwo mwihariko ubwo tubijyamo nk'abanyarwanda twese rero ni byiza ko dushima aba baturutse impande n'impande bakaza kwifatanya natwe
ndavuga abari hano mu karere ka Huye tukibuka iyo miryango umwanya mwiza ukongera gusubira mu buzima bwacu tugahamya ko genocide yakozwe ku manywa y'ihangu igakorerwa abatutsi sinsubiramo icyo igisobanuro kuvuga ko umuryango wazimye bivuga umuyobozi wa JRJ yabidusobanuriye neza ariko natsindagira ko buriya watekereje gukuraho inyoko tutsi navuga ko 90% nubwo yatwaye benshi ariko yaratsinzwe nawe kuko hari abarokotse yaratsinzwe rero tuzahora twibuka abatutsi tubyibuke nk'umukoro tubibuke nk'abantu bariye umwenda wabo ariko kandi tukabyibuka tukanabibuka biduha imbaraga zo kurushaho kubaho kandi turiho neza nk'uko twabitukanguriwe n'umubyeyi Vicente iyo duhuye nk'uko ubu mwanya wo kongera kugaya tukagaya abaduhaye amateka tukabagaya twivuye inyuma impamvu mvuga kwiva inyuma ni ikigaragaza ko twe tudashobora kongera kubisubiramo tukabagaya tuvuga ko twe turi abanyarwanda kubera ko twiyemeje kuba umwe tukaba umwe tukitwa umunyarwanda ni nayo mpamvu iyo twicaye nk'uko udashobora gutandukanya ngo uvuge uyu yavuye ahanaha undi yaturutse ahanaha uyu ni ubwoko uyu ni ubundi ahubwo tukibona mu isura imwe isura y'umunyarwanda ubu mwanya mwiza kandi wo kongera kwiyemeza tukiyemeza ko mu mibereho yacu ya buri munsi ibyo bituzitira byose iki gihugu ntawe tugisiganya tugomba gufatanya kucyubaka tuzabyemeza tubikore kandi abashyize hamwe nta kibananira ngo n'Imana irabasanga ndumva ku mwanya nk'uyu ntabura kandi nanjye kunga mubambanjirije ngo mbabwire ko dushima cyane ubuyobozi dufite ariko kandi by'umwihariko tugashima inkotanyi birenze iyo mvuga birenze ngira ngo n'ikiganiro tumaze kumva afanda amaze kuduha ubwabyo kitwereka ukuntu nabo ubwabo birenze bakitanga urwo rugamba hakagira abarugwaho intego ari nta yindi ari ukugira ngo abanyarwanda tubone neza dutekane ngira ngo kudahora duhora tuvuga imbabazi zigenda zitangwa ibyo byose amaraso yamenetse ibyo nibyo bitubera imbarutso bikatubera n'impamvu nyayo yo gukomeza gusigasirana twubaka iki gihugu simfata umwanya munini kuko iby'ingenzi byavuzwe ndongera gukaruka kugushima ibyakozwe byose umuryango ibuka bagenzi banjye baturutse mu tundi turere ubu uyu munsi kara karere ka Huye gatahiwe ariko ubutaha bishobora kuzaba Kirehe nshimira cyane perezida wibuka mu karere ka Kirehe wifatanyije natwe n'abarokotse jenoside bahaturutse umwaka utaha kandi nanone bishobora kuzaba mu karere ka Nyarugenge nshimira cyane nawe perezida wibuka mu karere ka Nyarugenge n'abaturutseyo baje kwifatanya natwe nshimira abarokotse jenoside muri rusange imbaraga zibaranga mu gukomera n'ibikomere bitandukanye twese tugenda tugira ariko umugambi ukaba umwe ndashimira kandi nanone byimazeyo Marita waduhaye ubuhamya kuduha ubuhamya ntabwo bishobora buri wese ariko akenshi inzira ye afite benshi bayihuje buriya rya sasu za mpiri hari benshi babihuje kandi yabidusubiremo gutya turongera tukumva ko atari twenyine
ahubwo twese dufite ibyo dusangira. Ndashimira rero mwese mwifatanyije natwe, ngashimira jeherije bikomeye ko uyu mwaka mwahisemo ko bibera iwacu, n'ubutaha naba nikunze ariko aho muzajya hose natwe abanyehuye tuzaba duhari. Ndagira ngo mwese mbashimire, mbasabire gutunga, gutunganirwa, ariko ikiruta byose mbasabire kuramba mwifuza abatwibuka batabonye. Imana ibahe umugisha.